Navuga ngo nibwo nari nyirangiza high school, nyirangiza kwiga amashuri yisumbuye. So rero nibwo nari ngitangiye kwikorera bwa mbere. So rero urumva, umunyeshuri usoje amashuri yisumbuye atangiye gukora aba afite ishyaka ryinshi, aba afite courage nyinshi, aba afite confidence ziri hejuru cyane. So rero njye naraje nsanga hari hagezweho ngo icyangwe, umuntu wese ngo ngiye kugura icyangwe, tugiye kureba icyangwe. So rero ngasanga abantu bavuze ngo tugiye gushaka icyangwe, ngenda ndavuga noneho bazajya bagishakira kwa Papa Cyangwe. So rero bitewe na vibe nabaga mfite n'uburyo nakuze ndi umuntu wigirira courage n'ibi story byinshi, abantu bagenda bankunda, banakunda iryo zina n'ibyo mbaha. So rero ngiye, kuko nakoraga n'imiziki ariko ntayiha, atariyo priorité yanjye. So rero ngiye mu muziki mbifashijwemo na Rocky Koroki, yari umwe mu bantu nambika, n'indi team y'abandi basani benshi cyane. So arambwira ati: "Ariko King Lewis ndi kumva bidasona neza kurenza Papa Cyangwe." So niwe wahise umitira, arambwira ati: "Aho kugira ngo witwe King Lewis mu muziki, wagumana Papa Cyangwe kugira ngo utazajya ucanga n'abantu. Uyu munsi turabona indirimbo yanditseho King Lewis, twaza kukureba tugasanga uri Papa Cyangwe. Papa Cyangwe niryo riri unique." So nuko nahise ndihitamo. Ubwo n'ubundi njya gucuruza ibintu by'imyenda, njye nakundaga umuziki, nanakoraga umuziki, ariko nkabona nyine umuziki ndi gukora ntabwo uri kumfasha nyine gufungura amarembo yanjye nshaka. So nkavuga yo niba nshaka gukora umuziki ngo uzantunge, uzatunge umuryango wanjye, uzamfashe, nkaba mbona bitari gukunda, why not naba nkoze ibi ngibi? So rero nza kugira amahirwe, ngiramo connection yo guhamo n'aba Rocky n'abandi bahanzi, aba producer, abanyamakuru. So ndavuga niba noneho njye nshaka gukora umuziki se, nkaba mfite opportunity yo kuhamuramo n'abanyamuziki, why not ntayifashisha ahubwo bano banyamuziki nahuriyemo bakaba bambera ikiraro cyo kugira ngo na wa muziki wanjye mukore kandi n'abantu bawumve? So nuko rero natangiye. N'ubundi natangiye umuziki ku ndirimbo yanjye n'iya kabiri, iya mbere n'iya kabiri yitwa Ngaho nitwa Imbeba, nyicuruza imyenda. So mbambika, nkajya mbabwira: "Wampostingiye se kubizi ko ntari nawe?" Gutyo gutyo, kwa kundi twari dusanzwe dukorana mu buryo bwo kubambika, bakajya bampushinga, bampa ama connection, ariko runaka wamugeraho twamukuvugishiriza. So rero bijya ku ndirimbo ya gatatu, harimo COVID, ibintu byo gucuruza imyenda n'ibiki bitari gukora. Noneho wa mwanya wundi nahaga iduka itamuha umuziki gusa, yego.